Kire ushoboye guhinga wapi? Ikindi cyose uragishoboye? Wapi. None se kirereka nkubaza. Ubona tuzatungwa n'iki ko nanjye ibyo byose ntabyo nzi. Ariko se sheri wasaze, ibyo uri kuvuga ni ibiki? Ariko se ubundi hababaje ibyanjye. Wowe kutabura amafaranga ibyabaga wowe byakuvungurira. Ariko se sheri. Basi sheri, aho uzajya hose tuzajyana n'icyo uzakora cyose tuzagikorana, sibyo? Okay. Noneho rero dutangire twige ku mushinga uzaduha amafaranga. Yes sheri cyane. Sheri urabizi? Nungutse umushinga. Wowe? Wo gukura ibigabo. Indubwo. Wowe? None se hari undi ufite amabere n'ikibuno byakurura abagabo? Ariko nizere ko naba ngiye kongera undi mushinga w'ubwicanyi kubera wowe. Njyewe? Wowe nyine. None se ukeka ko ibyo bigabo ushaka gukura ibyo bitakenera kugukura bikaba byatuma nanjye mbikura ku isi? Duhindure undi mushinga. Wowe ubwo? W'ubutubuzi. Ahubwo duhere kuri aho umwera umanutse. Amazi arakawe? Oya. Nzi ko ari akawe, ntabwo ari akawe. Hano harimo n'amafaranga. Gatasi wari ugiyeyo? Njyewe uziko nanjye ariho ngiye, twajyana nawe nta kibazo. None se bakwita? Kesi, rwose. Nanjye nitwa Claire. Amafaranga ni mutoya. Amafaranga ariko hari ni amafaranga hata twabonye. Ukuri kumana b'amateri mu mba basi mbore mu yawe basi. Nisubwe kwa turi kukubeshya. None se amafaranga ubundi yarangaye? Ni 218,000. Papa yaramaye ngo njye kugura amabati nzane na sima. None ndayataye. Sha wihangane ntago nta basi ntago mbonye umuntu yafite. Kisi yawe wabigezeho naba. Ubundi se amafaranga yarari mu ki? Yarari mu gatambaro gato. Nukuri kumana mwatoye ni muyambe. Noneho baragica vuruba we. Ubuze kuko ndabigenza gute kare mu rugo bari bamaye njye kugura sima n'amabati. Ihangane nyine genda wabwiye yuko wayabuze. Ati kese twigendere ariko na niyi nzaza mu munsi. Ese uzi ko ari amafaranga iyo tutaba inshuti ahubwo se wa muhungu ntabwo yadukurikiye. Ntabwo cyadukurikiye tugiye kuyagabana. Manchari ni cyadukurikiye. None se ko tugenda neza. Ikibazo nta mafaranga mfite. None ntabwo nakwishyura ngo nyagure. Ariko ubwiye ngo mbe twumvikane. Kumva amafaranga ni 18,000. 218. Ni 18. Amafaranga sibyo? Nyine reka nguhe. Ndaza nshaka ngo uhamagare ugura amanite. Nta kibazo ntabwo yandi yasigara uraza kuyanyohereza ndakwizera. Sibyo? Ari amafaranga. Ahubwo kandi ufite gufatanya kuri banki. Bye. Bye. Chérie. Nagarutse. Telefone niyo uzanye. Cyane turayitsinde. Njye muri njye njya kugushaka. Akira. Ndabona gushoboye akazi kose muri mu gihe udashoboye guhinga ikiyede. Akazi ko gutubura nawe ukakora neza. Chérie, ahubwo Cyane. urabizi ahubwo ngiye gutubura n'abandi. Twagiye.